benshi batangiye kukivamo, haragiye abantu bane babe maso, murihangana iyo mesaje turirimba ino ndirimbo ni 272 ahantu badukurikiye bayumve. buriya nkunda gutanga mesaje kagendana n'icyigisho turi busome cyangwa n'indirimbo turi buririmbe. abantu bane babe maso basenge. njya numva baca umugani ngo udasenze arasengera, kandi ngo iby'Imana birya abarambije abarambiwe batashye. niyo mpamvu navuze ngo muri uru rugendo rwo gusenga ntabwo kibibamo. abantu b'amaso rero tuzamurire indirimbo ya 272 iravuga ngo umwami ageze ku irembo, wabambwe ku musaraba, yaje kudukoranya be tubane mu ijuru. ku irembo ari ku irembo, nuko araje kandi ageze ku irembo. ibyerekana kuza kwe birihuta kuboneka, agiye kutugabira tubaho kwiteka. ku irembo ari ku irembo, nuko araje, Yesu araje kandi ageze ku irembo. ntihaza buri ntambara, ntabwo amahoro azahora, keretse Yesu atsembyeho urupfu n'ibyago. ku irembo ari ku irembo, nuko araje, Yesu araje kandi ageze ku irembo. maze mu isi yagizwe nshya tuzahaba dusugire, kudapfa kwaguye gupfa tutakibabara. ku irembo ari ku irembo, nuko araje, Yesu araje kandi ageze ku irembo. ku irembo ari ku irembo, nuko araje, Yesu araje kandi ageze ku irembo. ngo Yesu araje ngo kandi ageze ku irembo. ase ko Yesu aje muri aka kanya umeze ute? muri aka kanya uhagaze ute? ndagira ngo wisuzumure muri wowe ko Yesu aje wiyejeje, aje uhagaze uti? aho uri hose ndagira ngo wisuzume urebe. hanyuma kuri iki gitera cya gatatu haravuga ngo ntihazabura intambara, nta mahoro azahora keretse Yesu atsembyeho urupfu n'ibyaha.
ibyo ni byo birimbuye abantu, ibyo ni byo bitumye abantu tutagera ku musaraba. Ariko nagira ngo muri aka kanya twisuzume turebe, isuzume urebe aho uri hose wadukurikiye, natwe twisuzume, ese nta shyari ugira? Ese akanwa kawe karejejwe kavuga ibibi? Buriya hari abantu bashimishwa no kuvuga nabi abandi, murabizi ibyo bintu. Umuntu agashyushywa n'inkuru y'umuturanyi, umuntu akavuga umuntu, akavuga undi, mbese akumva biramushishikaje, biramunejeje. Cyane cyane mu nkuru ihari ni ukuvuga ku bakozi b'Imana, baratukwa, baragira bate kugira ngo babace intege. Ariko jye sinzacika intege, uko wabigenza kose, icyo wavuga cyose, icyabaho cyose, ntabwo njye nzacika intege. Uzanduka nkomeze, uzavuga nabi nkomeze, uzavuga ibyabayeho n'ibitabayeho nkomeze, nta kintu na kimwe umuntu yavuga ngo acike intege. Ndakomeje mu rugendo. Abantu rero ntibirinde ishyari. Sinzi umudamu waririmbye Angelique yaririmbye aravuga ngo wivange ishyari n'ubukene udapfa vuba. Ariko abantu barabyimbitse, abantu bimbitse ishyari. Buriya ishyari ntabwo Imana irikunda. Ntabwo Imana ikunda ishyari, ntabwo Imana ikunda amagambo, ntabwo Imana ikunda amatiku, ni byinshi Imana idakunda. Ariko abantu babe maso kugira ngo Yesu azagere ku irembo ryacu. Kandi haravuga ngo maze ku isi yagizwe nshya tuzaba dusugire kudapfa kwakuye gupfa, tutakibabara. Imana itugirire neza. Umuririmbyi yaramfashije cyane, Imana ishimwe cyane. Uzi ko hari umuyaga ugiye kuza mu bihe turimo twegereza. Abantu badukurikiye, reka mbanze ngaruke inyuma gato. Abantu badukurikiye, nimbona icyiza nzakivuga, ariko mu gihe nta cyiza ndabona, ngomba kuvuga ibyo nabonye bibi. Imbere yacu aha ngaha turiho twerekeza, hari abantu bavuga ngo turimo turajya heza, ariko aho turi niho heza kurutaho twerekeza. Imbere rero hari umuyaga mwinshi w'agashyuho, hari umuyaga ugiye kuza urimbura intoki, hari umuyaga ugiye kuza ugusha amazu, n'imvura nyinshi idahita. Kugira ngo iyo mvura ihite birasaba gusenga. Ariko muri ibyo ntibarengera abantu, yaba wari ubizi, yaba wabimenyaga, yaba wari uzi ko gusenga ariko ari bwo butabazi dusigaranye gusa, yaba wabimenyaga wasenga, ukareka amagambo, ukareka ishyari, ukareka urwango, ukareka byinshi, ukareka ingengabitekerezo. Hari nka muri uku kwezi abantu benshi bagaragayeho ingengabitekerezo, abantu banze kwihana, abandi banze gutanga imbabazi. Ibyo byose ni iby'Imana itureka. Ariko abantu iyo babimenyaga bagasaba imbabazi, bakareka ubugome. Sinzi umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo ureke ubugome witabe Yesu. Mureke ubugome mwitabe Yesu. Imana itugirire neza. Reka tureke ubugome, tureke ishyari, twitabe Yesu. Amahoro Imana yatugirire neza. Ndabakunda, ntabwo tubarambira, ariko intego y'ikiganiro ni ugusenga kugira ngo iriya mvura
itazaduhitana, ni ugusenga kugira ngo uriya muyaga kariya gashyururu katadutwara. Ushobora kuba wankurikiye kuri kamera rero ukumva ko nta cyiza mvuze kuri wowe, ukumva ko ntavuze ko Imana ikurengeye, nabyo nibizo nzabikubwira. Ase ko Yesu aje muri aka kanya umeze ute, muri aka kanya uhagaze ute? Ndagira ngo wisuzumure muri wowe ko Yesu aje wiyejeje, aje uhagaze uti, aho uri hose ndagira ngo wisuzume urebe. Hanyuma kuri iki gitera cya gatatu haravuga ngo ntihazabura intambara, nta mahoro azahora keretse Yesu atsembye urupfu n'ibyaha. Ibyo ni byo birimbuye abantu, nibyo bitumye abantu tutagera ku musaraba. Ariko ndagira ngo muri aka kanya twisuzume turebe. Isuzume urebe aho uri hose wowe dukurikiye, natwe twisuzume. Ese nta shyari ugira? Ese akanwa kawe karejejwe ntikavuga ibibi? Buriya hari abantu bashimishwa no kuvuga nabi abandi, murabizi ibyo bintu. Umuntu agashyushywa n'inkuru y'umuturanyi, umuntu akavuga umuntu, akavuga undi, mbese akumva biramushishikaje, biramunejeje. Cyane cyane mu nkuru ihari ni ukuvuga ku bakozi b'Imana, baratukwa baragira bate kugira ngo babace intege. Ariko jye sinzacika intege, uko wabigenza kose, icyo wavuga cyose, icyabaho cyose, ntabwo njye nzacika intege. Uzanduka nkomeze, uzavuga nabi nkomeze, uzavuga ibyabayeho n'ibitabayeho nkomeze, nta kintu na kimwe umuntu yavuga ngo acike intege. Ndakomeje mu rugendo. Abantu rero ntibirinde ishyari. Sinzi umudamu waririmbye Angelique yaririmbye aravuga ngo wivange ishyari n'ubukene udapfa vuba. Ariko abantu barabyimbitse, abantu bimitse ishyari. Muri iyi shyari ntabwo Imana irikunda. Ntabwo Imana ikunda ishyari, ntabwo Imana ikunda amagambo, ntabwo Imana ikunda amatiku, ni byinshi Imana idakunda. Ariko abantu babe maso kugira ngo Yesu azagere ku irembo ryacu. Kandi haravuga ngo maze ku isi yagizwe nshya tuzaba dusugire kudapfa kwakuye gupfa, tutakibabara. Imana itugirire neza. Umuririmbyi yaramfashije cyane, Imana ishimwe cyane. Uzi ko hari umuyaga ugiye kuza mu bihe turimo twegereza. Abantu badukurikiye, reka mbanze ngaruke inyuma gato. Abantu badukurikiye, nimbona icyiza nzakivuga, ariko mu gihe nta cyiza ndabona ngomba kuvuga ibyo nabonye bibi. Imbere yacu aho ngaha turiho twerekeza, hari abantu bavuga ngo turimo turajya heza, ariko aho turi niho heza kuruta aho twerekeza. Imbere rero hari umuyaga mwinshi w'agashyuhuru, hari umuyaga ugiye kuza urimbura intoki, hari umuyaga ugiye kuza ugusha amazu, n'imvura nyinshi idahita. Kugira ngo iyo mvura ihite birasaba gusenga. Ariko muri ibyo ntibarengera abana, yaba warubizi, yaba wabimenyaga, yaba wari uzi ko gusenga ariko ari bwo butabazi dusigaranye gusa, yaba wabimenyaga wasenga, ukareka amagambo, ukareka ishyari, ukareka urwango, ukareka byinshi, ukareka ingengabitekerezo. Hari nka muri uku kwezi abantu benshi bagaragayeho ingengabitekerezo,
abantu banze kwihana, abandi banze gutanga imbabazi. Ibyo byose ni iby'Imana iturega, ariko abantu iyo bamenyaga bagasaba imbabazi bakareka ubugome. Sinzi umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo ureke ubugome witabe Yesu, ngo mureke ubugome mwitabe Yesu. Imana itugirire neza, reka tureke ubugome, tureke ishyari, twitabe Yesu. Amahoro Imana yatugirire neza. Ndabakunda, ntabwo tubarambira, ariko intego y'ikiganiro ni ugusenga. Ni ugusenga kugira ngo iriya mvura itazaduhitana, ni ugusenga kugira ngo uriya muyaga kari agashyururu katadutwara. Ushobora kuba wankurikiye kuri kamera rero ukumva ko nta cyiza mvuze kuri wowe, ukumva ko ntavuze ko Imana ikurengeye, nabyo n'ibizo nzabikubwira. Ariko mu gihe ntarabibona mvuga ibyo nahawe, kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo abavuga itavuze bazabona ishyano. Ntabwo navuga rero ibyo ntatuma inshuti yanjye, wihangane imbabare niba ntakunejeje, ibikunezeza bizaza. Ese bahumugisha. Amen. Imana iguha umugisha kandi imbaraga n'amavuta bikutongera tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, ariko hari akantu twatangiye tuvuga ko kwatura, kuvuga ngo umuntu najya kwatura areba ahantu ari wenyine nta muntu umwumva akwaturira. Yego. Ndi kwibaza ese cyaturiye gutyo mu ibanga umuntu azabona imbaraga zo kunesha cyaha kugira ngo atazagisubiramo, ntibizahora bimutiza imbaraga yuko azagisubiramo nanone akabigenda kwa kundi. Kuko iyo umuntu akenshi yihaniye mu ruhame abantu babibonye, ahora umutima umukomanga yuko cya kintu agisubiramo nanone, kuko kwatura n'ibyo bintu nabonye bikomera, bikamutera imbaraga z'uko atagisubiramo. Umuntu aza akatura gutyo mu ibanga, aho ntazahora cya gisubiramo. Urakoze kumbaza icyo kibazo. Ubundi ntekereza ko, cyangwa nibwira ko ikintu cyose waturishije akanwa kawe ntabwo ari ngombwa ngo runaka kumve. Upfa kucyatura imbere y'Imana, ukacyatuza akanwa kawe. N'ubundi ntabwo tubwira abana b'abantu ko se baduha imbabazi, sino bagira ibiki. Ariko ni byiza. Ubundi kera ndabyibuka twajyaga tujya gusenga, twaba turi nko mu butayu tukatura, buri wese akabiyumva, ariko biterwa. Ntabwo ari bibi. Njye navuze mu buryo bwo gutanga umutekano iwawe mu rugo, mu buryo bwo gutanga umutekano uri mu kazi, kuko hari uzakurikira ikiganiro ari mu kazi yicaranye n'abandi, bafite kumbe Godanse twakoranaga ni umusambanyi bingana kuriya, runaka twakora gutyo. Ni uburyo bwo kwirinda icyo kintu rero. Ariko n'ubundi ntabwo abantu rero baduha imbabazi, n'ubundi abana b'abantu dutanga imbabazi z'akanya gato, ariko Imana yonyine niyo itanga imbabazi. Ni ubwo buryo nabivuze, kuko arega buriya, ariko nkubwire Paul, waba uri umugabo ufite umugore, cyangwa waba uri umusore ugakundana n'umuntu, umuntu ashobora kugukunda mu gitondo saa sita akakwanga. Yego, umuntu yagukunda mu gitondo saa sita akakwanga. Niyo mpamvu rero, kandi burya umugore n'umugabo ntekereza ko ntabwo benshi ariko baba bahuje ibitekerezo n'imitima, ntabwo ariko baba bahuje. Ashobora kubyumva atyo akabati kumbe umugore ashe inyuma, kumbe umugabo ashe inyuma. Ntabwo ari byiza rero. Niyo mpamvu nababwiye ngo njyewe mu mwanya wanjye mpagazemo nk'umunyamasengesho ngomba kuba urushinge ruteranya ibitandukanye. Ntabwo rero naba umukasi njyewe. Umukasi ugitandukanya ibiteranye. Niyo mpamvu rero kwatura gutya Imana irakumva, kwatuza akanwa kawe ukanyatura, cyangwa ukaba wakaturana ko cyangwa ukatura n'undi uti Imana imbabarire, iki n'iki. Nta gisebo kirimo. Igisebo ni ukwaturira abanyamahanga.
abanyamahanga mvuga ubwo ni abantu badasenga. ibyo byose birumvikana. utari busobanukirwe neza, mugiye gutanga nimero za telefone ku buryo yaguhamagara. Ikindi twandikiye muri komenti zanyu turazisoma, kandi n'ibitekerezo byiza bidufasha kugira ngo dukore uyu murimo w'Imana. Mutwandikiye komenti, muhamagare umukozi w'Imana, mumuganire, musengane, kuko n'icyo Imana yamuhamagaye ni ukugira ngo dufatikanye muri urugendo nk'uko Bibiliya ibidusaba. Reka tumusabe aduhe nimero za telefone, nangiza dusenga Imana tugane ku musozo. Murakoze. Nimero zanjye ushobora kuzifata ukampamagara ukatura tugafatanya gusenga. Ushobora kuba urwaye, ushobora kuba ushaka kubaka, ushobora kuba ugira ngo Imana yongere kugarure mu rugo rwawe, ni byinshi. Ushobora kuba waba utwite, ni byinshi rero waduhamagara kugira ngo tugufashe gusenga. Nimero yacu ni 0788 966 97 41. 0788 966 97 41. Ese abaho umugisha rero, ndabakunda kandi icyo mbifuriza ni ubugingo. Bye bye. Ni karibu duherekeje imisengesho. Mana yacu, Mana nziza, turagushimiye, turaguhimbaje ko wabanye natwe. Kristo, tugushimiye ko wadushyigikiye. Ngaho rero ndakwinginze ngo abagaragu bawe bagire neza, bakugireho umugisha. Uri Imana ishoboye byose, uri Imana yo kwizerwa, uri Imana yadusezeranyije ibyo uzasohoza. Mana, natwe rero mu rugendo tugiye kujyamo, abihana ubababarire. Kristo, abarwayi bakize, abashaka kubaka ububakire mu izina rya Yesu Kristo. Abashonje ubagaburire. Ngaho rero bose bagire neza ku mpande zose. Urakoze kandi urakarama. Turasenga kandi turizeye ko uduhaye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana iguhe umugisha. Reka tuzangere dusubire ubutaha ku ngamba zadushatse. Yego, murakoze.